Uba wabihashye ku buryo uzajya ubyurira ngo ndaza nkarya? Nyine ntabwo mba nabihashye, ariko ninjye ubiteka. Ubu se mbitetse nabi ntiwanuka? Cut. Ongera. Ubu se mbitetse nabi ntiwanuka? Action. Nyine ntabwo, ariko mwese simbiteka neza, ubu uje ugasanga nabitetse nabi ntiwanuka. Waje ucucumye. Bishaka gusetsa umuntu. Nabuze ukuntu nafatiramo ngo ndibafate ibice bice usa nk'uwegeraga nanone. Okay. So hinde position. Cut. Action. Waje ucucumye inkarishya arizo dutekera, utari wamenya ngo intoryi ni izihe, inkarishya ni izihe, nawe utangiye kuvuga ngo uzi guteka rero. Mwese rega ntabwo nari nzi ko ngo abantu inkarishya ngo bazirya ngo ari mbisi. Ni mwe nabibonanye ngo harya ngo ni uko ngo muba murwaye diyabete. Umva da, ngaha ugeze kwa Matiyasi, uretse uraje urebe icyo uzahakura, inyonjo ku mutwe, uzagenda nta maguru. Fata inzira ujyayo. Oya, hano Shyira agapira ndahakunda. hasi rero, ukore akazi kakuzanye neza. Ahubwo se ubu nturi kungomesha mabuja ubuse? Ngaruka aho kugira ngo ujye untesha umutwe birenze ibya rudomoro, njya nirirwa mvugana nawe, nterana nawe amagambo wajya. Reka nawe. Nawe. Ikibazo ngewe nari nzi ko bajya bambwira ko abamabuja baba bari mu nzu, hanyuma abakozi bakajya mu Ngo yabaye gikoni. Tedi, ngo yabaye Tedi, ubundi wabaye ubundi uturukaje. Ubu wowe wazanye na Beatrice koko? Ni none se Ubu Beatrice ariwe bambwiraga ko wakoresha. abamabuja bajya mu nzu, hanyuma abakozi bakajya mu gikoni, bakaza kubabaza niba ibyo bari. Ntabibona ra, ntabibona. Warageze mu nzira wisanzuye, uragaramye, aragiye uragarama, urumva yuko Ahubwo se Umaze guca amazi. kugira ngo ntitwanayiteze inkingi, sinzi niba itaranababwiye. Ubundi nabwo wageze cyangwa gatanu. Kandi ntabwo uri kumusaba, nawe kumwinginga. Action. Ariko nkubwire, naguhaye amategeko ukigera hano uzabigenderaho. Ndayubahiriza. Noneho rero uyu mwari w'ibyo uvuga simusabye, si uyobora hano, ni iwanjye. Oya, ndagerageza uko. Ugeze vuba vuba. Oya, ntabwo kugenda byo birimo. Ntabwo. Kasa wagiye muri saro umwana. Neza ari kumamagara umbazi. Ntabwo nzahava, ntabwo nzahava. Ukuramo agapira.